Ya nuko baza baka ni imiriro we. Hey, ba bantu siko bitoroshye. Dusize mugenzi Demersi, abapape be baje bari bakubiswe, babonywe imboga mu menyo, basuzuguwe. Hey, Imanzi Movies hagati aho ngaho mu magabika mugeraho cyane 5 kwa 5. Iyi filime ngo niwe ushyiramo amafaranga yose ureba ibi byose biza ngo ni mama Gabi. Hey, na DJ ndehari Ivan, ubura Ivan agira amafaranga amaretse kubeshya wibatsinda yari nta mafaranga agira. Jackson umupapa wa Diye Merisi, twitangire Diye Merisi rwose kamugeraho cyane. Turanatangiye Justin nawe karimo cyane, Obedi baracyaza ni benshi, na Juwa yakajemo kananga Imana Keti akarimbo cyane. Ukora ibyo ukora vuba vuba uhita uza. Sasha Montana ya Gishanga ubugeni. Ahangaha mugenzi akwereka ko tugatangiye. Ntabwo nazongera no kujya kurwana atajyanye nawe. Ntabwo nakongera kujya kurwana tutari kumwe, gapfe nabi boss uradushuka. Ntabwo numvishe uko umbwiye neza. Uvuze ngo iki? Ugenze gute? Baradukubise, baradukubise. Baradukonyaguye, bya bintu bita gukonyagura. Tugende umukaritasi, haguruka none. Haguruka tugende. Mujye kuba umuntu ukoze ibyo bita konyokonyo, niba byemerewe konyokonyo, konyokonyo murabizi, mumvugire muti ngo konyokonyo. Mumvugire ngo mama nyabo. Kumbe alo baba nyabo, ngo ntavuze ngo mama nyabo ngo bamenya ngo yuko atari iyanjye. Bana bavayo, yewe yewe avayo, bakubise umupampe we arebye telefone iyi si baby ihamagaye karabaye. Allo? Yego, ni Lisa. Oh my, gikakarubamba rusenda. Mbe mitoma mama jyamo, mama jyamo. Mbega umusore ufite imitoma! Uyu mugabo ashobora kuba abeshya. Rusenda sweet mutima. Sweet mutima. Ku kibuga cy'indege i Kanombe. Okay my gikakarubamba, ndaje, ndaje, ndaje. Yego muravumba wanjye. Sawa. Cyane. Umva rero nkubwire. Mva rero. Iyi fight irahagaze. Ewan. Bye, tuzajya undi munsi. Kubera umukobwa undi munsi yewe. Umukunzi wanjye ku kibuga cy'indege i Kanombe. Ku kibuga cy'indege rongeye. Kugira umukunzi. Kugira umukunzi. Ubona bitanze. Asa rwose nta kuntu. Nta mutima wo gukunda ngira. Bora nta mutima ngira. Bose nawe urakunda. Turasa nawe urakunda kwa kigoryi ngo nawe urakunda vuba nkwereke uwo nkunda kumba ahangaha murakare na Juwawe. Gusa ngo bivuze ngo Urasanga muri fighting kurwana cyangwa kuza muri kurwana. Byagenze gute aho ngaho ukimara kuza? Yesu yitahira nyabonye mwimare nyine akigendera. Ako uzi kuri igicucu ko uzaba igicucu ugeze he? Ariko uzi ukuntu nambwira, uzi ukuntu Umukire yasinze amafaranga akagenda akagucika. Ibaze karaga Imana bazanye amafaranga rwose arinda yanagenda rwose mabuje wabo Keti kifite ubwoba cyakanaga agakimubwira boss nta n'isoni gifite. Ukuntu byagenze, kuko nuko byagenze yaraje arambwira ati ngo ninjye muri fight yanyu nze kubakiza, muri kuza kwibura mwabara abantu mwebwe. Ageze aho ngaho baza ngo byagenze gute, nese tumubura. Filimi iraha najua raha ni najua koko kabisa areka ntacyo mwamutumva, kumbe wagiye guhana n'umukunzi w'i Kanombe iyewe azanye undi mushya. Yewe uyu mugabo kweri kweri kweri. Nawe ni konyo ari mu gatsiko ka konyo konyo agize aratetesha sha, aratetesha sha, agatonesha atanga nyanyanyo nya yarareke demere sura ahangaha ni indyarya shawo ni indwanya y'indyarya hahiye koko dododo n'amaso yirari yewe mbega umuhehesi kabuhariwe yewe yewe koga nawe yirakuye wese uyu mukobwa nawe ubanza nta byinshi mvuze Yesu we mbaya mbaya Yesu we bashaka katone mama gapika kujyaho cyane girisi dewe yewe turabona urabona aratetesha araterura ariko mana koga tashanisha akigwisha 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 arahiye koko ngaho alala edododo. Natangiye kugenda yigwishwa kandi turakizi n'ikibari kigwa gisimbuka imisozi. Meruka agiye kureba ngo shire ku kibuga cy'indege. Numeze mute? Ntabwo ari neza cyane. Nyine. Bari Kanombe. Mbega Kanombe yewe. Ndabona meze fresh kabisa. Meze neza. Gusa nyine ugomba kuza tugasangira imyaka y'indi ukayimenyera rwose rumaze iminsi. Nta kintu mutari kumva ntacyo ndenzaho. Oya nzabukwigisha urabizi ko ntacyo ntakwigisha byose. Kobwa nirya si ukwirya nawe. Gusa namutera imitoma mutakagiza Kumbe dore inyuma Obed ngo yaje kure mukunzi. Kumbe Obed inyuma bitangiye kwicanga. Bitangiye kwicanga. Mbega. Boss arya abantu. Yewe yikuzana abantu uza wabo. Do. Dore nguni dore yafunze ngunisha. Nawe yafunze nguni. We. Vayo hano. Obed avayo. Bamurisha icyo bita umubu. Do. Ari kureba inyuma hari iki? Arabwa na boss. Boss akira ikigoryi cyarasaze. Ye musirikare. Kirabura icyonze cyo Obed we. Arenze kuba afite irari. Kigoryi. Ya, filimi iraka. Vuze ngo iki? Amukunzi. Uyu ni umukunzi wawe. Gute uhangarwa kuntu umukunzi wa boss? Nako sha. Gute dusangira ku parato imwe nyagupfa we. Kobwa aratuza igira kuri WhatsApp aratsapinga. Ariko ndabona nabashize ukuboko. Aba ya profise. Mubi cyane. Dodo. Arara ari gufata muri ka dodo. Icupa rya muriye. N'udukoryo. Mbega udukoryo tw'umusore. Mbega yavumbuye. DMS yiharira abana muri iyi filimi. Muzabyigeho. Ibi ntabwo byumvikana. Obed akeneye akantu nawe. Azashya kuko. Udasubiza. We. Ndavugana nande njya gupfa ngo. Ngo nitwa Obed. Uyu yaramwibiha wese. Yeah. Mwana watashye ntabwo ashaka gusezera Obed. Yabyanze. Obed yanze gutaha. Ari kuri ya mukondo out. Ya urushiga pe nabi. Ntukamenye. Kagaragaza shari gikubite. Gikubite. Sasa undebere. Buriya abakobwa ashaka gutuma abantu batandukana ubwabo kandi bari inshuti magara. Atangiye gutibagura abakozi be ngo ari umukobwa. Ndi umukunzi wanjye. Ni sheri wanjye. Sheri. Emutipe turabana. Aka kagegera turabana. Ko mbona asa n'afite irari ryamwishe bimeze bite? Akeneye genda ava umubwire wa mukinga. Hari icyo utagomba kumenya agapfa nabi. Afite igenda umusore. Insuzi yungara tsapinga. Nawe ko ngiye kwazamura. Igihe cyayo cyageze. Umunsi wageze. Jambo navuze ijya down sibyo? Intera ni iyi. Sasa bagiye kuwazama mu ntera kumbe Tibaga ndibaza we ari hehe baragukanye. Yasigaye mu shyamba katurone biragenda bite? Birayiraye katurone. Muzajya muba muri kumwe. Muri dushe. Muzajya muba muri kumwe. Oya. Muri dushe ni uzajya mwijyana. Karabaye. Sasa ibipangu n'ahangaha bose ibintu bapangiye abasore ngo ahantu hose umukobwa aho ari ugombe ubu hari. Ahangaha ni nko gufata inyama ukazisigira ikirura. Ntabwo ukiri umusirikare wanjye. Umusirikare wanjye akunda kiri ku ruhande rwanjye. Sibyo? Ama amabwiriza ahangaha agombe ayakurikize. Ese Obedi azakurikiza cyangwa katone ku mwana sha icyo nzi cyo. Ko urinda ubuzima bwawe niko uzajya urinda ubuzima bw'uriya muntu. Arihera arihe karabaye mama uyashakaga agiye gushya konyo haya umukobwa arihe bakivuga byinshi ngo sinzi ngo ugiye kumurinda ugiye kumubera marayika murenzi kumbe yarabuze icyo nzi cyo konyo igiye kuba kumbe umukobwa izi nkweto nawe utu tuntu ndatuzi kumbe ahangaha yashimuswe kare bamushimuse ni bari bande bamushimuse bamuhambiriye dore ko bamuhambiriye ahangaha agiye hageze icyo nzi cyo ntaba konyo hey ntaba mama nyabo ku mwana kumbe ninde yabikoze uramubona ariko najua de hayo pasi najua uramubona ariko vayo areba najua akora turi net kigwa ryi usake ku bandi aka ngaka nanjye ndagatwaye kobwa aramunasha ntabwo si ukinisha ntabwo umuzi kobwa nta kibazo afite akoramo n'impeta aka kantu iyi si boro arebye nta tundi wambaye ku birenge nazitsindiye gapfe nami aradutsindiye cyaho uramubona ariko esani rwose abagiye rwose arangaje niwe ntawe ukinga kumbe urabona usa ku gapantaro gashyashya yahinduye alo filime iraha hahiye ko araza gushya mbivuga umanerifu yakaguze yahinduye yabahinduriye aya yajanga kobwa mararira yafashwe nanga ukobwa katwale telefone. Halo. Yes. Wakinishije inkuba. Ko nakomeye. Rero nukuvuga ngo ndabizi ufite ikibazo wanahangayitse. Wakirigise inkuba reka igusekere. Igisubizo. Nukuvuga ngo ndashaka kunzanira iyo flash. Urumva? Wangize kunzanira iyo flash ubundi nanjye ikibazo ufite nkakiguhera igisubizo. Aya basketball. Flash. Nawe. Flash irakenewe. Umukobwa byumva iki kigo gikombeshere wanjye hey ni bandi. Okay noneho kumanura ni nkohereze video. Sawa gira vuba. Sawa. Kandi ntunkangisha. Nturamenyere mwana. Hey. Niba yashangwe ibiki noneho bwatinze. Vana kabanana mwana kamera neza nkwereke mfata neza nkwereke umukobwa barahambi. Hey. Kobwa barakamera filimira ha. Dore kananga Imana yari gukamera hehe. Dodo. Ido. Asibi nibije dodo dore kananga Imana. Filimira. Byamucanze. Barangaha yumvishe ka message. Bamweze video arebe ni heki. Cyo network arebye. Abantu bakunze karabaye barimo baramuniga agiye gukora ikira agiye gukonyagura bagiye gukonyagura ndabizi cyane 5 kwa 5. Flash iraboneka cyangwa ntabwo iboneka simbizi. Gaturone ese arayizanye cyangwa ibwatinze inyungu turazatatse. Abandi nabo baraje icyo nzi cyo iyi filime aho igeze igiye kuba fire uze mwana muze wamuginge fire kapenabi. Hey mwana ntabwo dore guterana amagambo vayo nawe vayo. Yahanga mupagasi aramuzana nawe erekera ibaze igikapu kigakora ngo kirimo flash ya ariko bare nyagasani filime na yakabaye yizara mu ntoki. Zana hano mwana, zana hano. We utamenyera. Subira inyuma cyangwa ndihe. Yeah. Filimi da fata urushi anga bose areba ibyo mutangiye konyo alo konyo igiye kuba konyo icyo nzi cyo katurore alo mugana sanahanga iyo utakimeza nkwicese twari habara ryanyu twara natware umugambanyi yeah. Nimugatukana ariko rero kumwana wa bose nasoni yaje rukagisa umukobwa mbega rikingi ufite ubuhese bwakunaniye. Yeah. Yesu umusore yagize gutya atabara umukobwa nubwo umusore aribandi ningegera ariko arakunda nawe udakunda. Yeah. Icyo nzi cyo mwese muhumure ni televiziyo nta kintu kirimo. Meze nabi rikinya bareba televiziyo abanga bashaka flash ibaze iyi flash irihera amafaranga azaboneka ibyo nibaza. Sinzi katurode iracyakomeje episode ya 7. Yeah, ni Manzi movies mugende mukore subscribe birakenewe cyane dukire. Hey, filimi iraha katurode mwana ubundi butatu uzabarangiza mwana nimubona nzamurangiza. Yeah, barerekera flash iramanitse bisobanura iki ngo amafaranga aramanitse. Obedi niba ari gucunga ibiki. Obedi urebe Obedi ahiye koko. Abarerekeye flash barayibonye igikenewe niki ni amafaranga. Obedi araka. Obedi bamutije umwana w'iminota mike cyane. Ukareba ibyo akora mbega umwana ufite ubuhehesi. Kumbe Kati mwenye urabona ariko Kati aranahumura dududu aba ari kukirya dududu afite amafaranga ni umunyamafaranga nubwo yayagujije. Yewe mbega ifoto mbega umwana mbega icyana mbega Nirikingi ari ikigeza akunda abantu bose. Abayigize umwami abeza nabi uribeshya. Yeah. Aracha amafaranga se barayafite bitangira gushidikanya. Biraganira avayo. Sere yuko gahunda zarangiye. Tayari. Gahunda yarangiye neza cyane. Kare. Ngo tubanze tuyitenyerere. Nzana iryo peso mwana ubundi tubishyire mu mifuka yacu. Murabanza mumereze flash ngende yisuzume. Ndaba mbahaye igice ikindi gice ejo saa 10 z'umugoroba muzamwakira. Tayari ikimanyu. Hey! Umukobwa urahangana umunyabwenge. Keti ni umunyabwenge ntabwo yakwizera amabandi. Nese urumva nta fabrika mbizi. Ko wacyurika mu usuku nawe yafunitse ariko ntacyo. Ntabwo ijana murindi. Zana ayo mafaranga ntacyo tugiye flash yawe ugenda upima. Tayari. Yo! Ejo saa 10 z'umugoroba. Nzahita mbona message kuri momo yanjye. Ashaka message kuri momo nimugoroba. Yeah. Kobwa ntibwatinze. Tayari. Ashiremo namba ya ntuza. Kumbe bya birara hey. Ntabwo ari bya bindi ngo nagatsiko kababandi. Bya DMS ibyo ni ibinanga biri aho ngaho nukurwana bishakika abakobwa gusa. Abandi bateye imbere. Ehe ngaho. Araje hack. No bag ari kubona isi bari bakwatse. Byose birakureba ibyo bag. Icyo nzi cyo flash iri muri iki gikapu. Kobwa nerekera. Aha ngaha ari DML si cyo nzi cyo ibintu bakora. Yavuga ati dodo. Asa gari mu cyagapfa. Bega muhuje imyizerere bega DML si wa kabiri. Banza bavukana. Ahangaha iye dore ikigoryi. Do raka. Najua. Gategeni ntako. Ikigoryi. Raka. Amafaranga bayabonye ya mbere bakeneye ya nyuma. Dore Najua ibintu arimo. Najua ibintu arimo. Ko bwaje muhira gusuzuma flash arebe ko ari nzima. Nawe atamutuburiye. Yaje muhira katurore. Rebe neza vono machine sha yarashize. Machine yaragaruje. Kobwa ra. Ibyo ni gake gake. Araseka icyo hanze cy'umuryango nawe ukize. Araseka ntabwo ashinyika umuntu. Ikintu kiriho. Iri empty biri ikimana nyagasani. Tayari. Oya ntago zanyeza kuri flash. Wapi? Yeah. Izanyeze kuri gasete kuri manyeto. Ba ni bwatinze amafaranga agiye koherezwa. Bano bazi ngo ni amafaranga agiye koherezwa. Allo kumwiryo. Mwangame nta soni mwe mukankinisha mukamereza flash. Mwangigera mwe gute muza flash n'ubusa. Ukinishije gute? Gute? Ubwo cyangwa utayishyura rero. Ndabaza abakobwa b'iki minsi ndabaza. Karabaye! Karabaye mama we. Konyo. Amafaranga igira vuba vuba. Ziba. Funga umunwa. Nuko kagenze mwakoze kuzamura beho. Biragenda bite muri episode ya 8. Mbaye ngiye.